Umugore bamukubise avuye gusambana, ati nasekwa n'utarakimeze. Eee, ngo n'abana bari kuzivukana inkisi. Ehe, ntacyo mvuze. Hari abantu rero babona hari uri kubabara bakishima, aho kugira ngo bababare. Eee, ndabizi, bamwe bari kwishimira ko mugenzi wabo ari gukubitwa. Na ntuzi uri aho wicaye ari guseka. Mwibuke neza, iyi ni intasi yafashwe yo mu bwami bwa Kinyaga. Ubutasi buraryoha. Iyo ufashwe nyine nibwo ujya wamenya ko burya iminsi iteka inzovu mu rwabya. Wanze kuvuga. Generali w'ingabo za Kibungo naza aragushahura. Generali yaraje. Generali afite umujinya w'ingabo ze zatsindiwe ku rugamba. Ati n'ubu ntabwo aravuga. Ati ntabwo aravuga nyakubahwa. Ati mwamukoreye iki? Ati nyakubahwa twamutoteje ariko yagumye kutwima amakuru. Generali watakaje ingabo ze ku rugamba, hanyuma ugafatwa uri n'intasi imbere ya generali n'ingabo ze zatsinzwe zishwe. Ati mu majyaruguru y'ubwami bwa Kinyaga niho haba inzira ica mu mazi igera mu Cyanzu, nta n'umwami akunda guca. Yabarangiye inzira bagiye kumushahura. Rero abantu mutazi gushahura, ubwo ndabwira ba bandi bavutse amatara yaka. Bamwe bazi ko amata ava ku igare. Gushahura nyine ni ugukata ubugabo hagasigara hameze kwa kundi. Ku rundi ruhande ariko, ingabo zirinze igikomangoma amaguru zo zaguye agacuho. Burya rero uguha araguhata, ni kimwe nyine n'ugukubita. Iyo akunoneye nyine nawe urushaho kwiriza. Burya niyo mpamvu uba ugomba kumuhata inkoni. Eee, jye mbigisha ubwenge. Nibwo aceceka akaba ikinya. Naho iyo umunoneye sha ashobora kurira n'amasaha 5. Naho umugaba mukuru w'ingabo za Kinyaga we yaje yariye karungu. Kuri we umwanzi ntaho yagiye, urugamba rugomba gukomeza. Ariko nyakubahwa, uriya muntu tumwice? Oya, niwe uzatwereka inzira izatugeza ibwami. Naho umugaba mukuru w'ingabo za Kinyaga we yaje yariye karungu. Kuri we umwanzi ntaho yagiye, urugamba rugomba gukomeza. Nta mpamvu yo kwirara. Niyo mpamvu nyine imvura yo kumuhinda igwa ari nyinshi kugira ngo rya taka ryabaye inombe rizorohe babone uko batera imyaka. Iyo itaguye nyine izuba riraza hakuma. Eee, ubuse ntacyo wumva? Eee. Umwanzi twaramucyashye uwo musanga. Ndatekereza yuko nta na gahunda afite yo kuzagaruka. Mwaramwirukankije cyane aragenda, cyangwa nibyo kumbeshya bya bindi byabo. Uraseka. Ariko umugabo w'ingabo wa data ntabwo akinyizera. Rero uko izuba rirenga, umwami wa Kibungo akomeje kwibaza impamvu ingabo ze zitsindwa. Burya icyo utari uzi, umuyobozi w'igihugu aba afite inshingano nyinshi, niwe utekereza igihugu. Eee, buriya gutekereza nako ni akazi. Eee, ndabwira ba bandi badashaka kugana ishuri, bantuza. Ejo bundi nabonye, ariko reka nceceke bantuza batankubita. Sha, banga ishuri. Nyagasani, twamenye inzira tuzacamo tujya gutera Ikinyaga. Ayo makuru rwose ni meza. Mutegure ingabo 3000 n'intwaro zose zikenewe. Ndashaka kwigarurira buriya bwami bw'Ikinyaga vuba kandi na bwangu. Intsinzi igomba kurara mu maboko yacu. Umwami aba yibaza icyo yakora kugira ngo ubwami bwe bureke gutsindwa, nyamara gutsindwa biba bifite aho bipfira. Ubwami bwa Kinyaga. Niyo mpamvu nyine dukaze, dufite ibanga abandi batazi. Birirwa batureberaho bakatwigiraho. He, ntimubizi se? Nubwo bijya kure, mbwira ukuntu byagenze muva ku rutare rwa Ndabo. Nta mwanzi twahuye nawe mu nzira, twagiye amahoro. Nsigaye papa wawe, ukumva ibyo yari yagiye gukora ntabwo arabirangiza kugira agaruke, ariko kuba mwaratsinze urugamba ni byiza. Ahubwo umugaba w'ingabo, ndi gushaka yuko tuzana amabanga. Mwamubonye ukuntu yabanje kwizubaza? Hariya nyine niho urebera umunyabwenge. Rwa Gihanga. Ibyo ndabyumva. Yabanje kureba ingabo ze Ubwo ni kugira ngo imyitozo ikakaye. Ku kugira ngo basirikare arebe ubwenge zifite nyine, byawe byo kujenjeka naho niba ugomba kubyuzuza zabasha tugafasha kurwanira tugatoza igihugu abasirikare. nk'uko abishaka. Mubyumva se, nubwo zikomeye bwose, burya umuyobozi aba agomba gushaka icyatuma nyine bakomeza gukomera. Ni muri urwo rwego rero Maguru nawe yabikoze gutyo, si uko yashakaga kuryama. Njye mbigisha ubwenge sha. Hari igihe ugendana n'umuntu ushaje ari kugutata, icyo ukoze akagufasha, he, nyamara ari kukwiga shahu. Hari igihe ugendana n'umuntu ari kugutata, icyo ukoze akagufasha, akakwereka ko nyine ari hasi yawe, nyamara arimo kukwiga. Iryo ni ryo banga, njye mbigisha ubwenge. Maguru we yaziwe. Muribuka insibika imubwira iti: "Nzigira agakoni keza uzantwara, ninigira agakobwa keza uzandongora." Wibuke uyu ni umwana w'umwami. Rero hari umugani uvuga ngo nyine ushaka kwambutsa intuza ubanza bya bindi. Ubwo ntimubyumva se? Mu yandi magambo, ushaka kwambutsa abagabo abanza abagore. Mukobwa wanjye, ati: "Karame dawe." Ati: "Nshaka kukohereza mu Kinyaga." Undi nawe yikangamo, ati: "Ese ko aribo bishe umuhungu wa Vuningoma, aka kanya urabyibagiwe?" Umwami ati: "Ibyo ndabizi kandi simbyirengagije." Byose nubwo mbikora, sinirengagije ko baduhemukiye. Ndashaka ujye i Kinyaga, hanyuma wikundwakaze ku gikomangoma Maguru, Ujye mu Kinyaga, hanyuma kikurongore. wikundwakaze ku gikomangoma Maguru, akurongore. Nzabikora nte dawe? Bagore mwumve, dore muraba agaciro. Niyo mpamvu nyine mujya muhindukira igikanu kigashaka gukebuka. Kandi umugabo niwe ufite imbaraga, dore na Samusoni bamuhenze ubwenge. Ubu ngubu ntabwo urabona umugabo ukurongora muri ubu bwami. Umva ikibazo: ubu ngubu nturabona umugabo ukurongora muri ubu bwami? Umugaba w'ingabo ariwe wandongora. Nyine mba numva umugaba w'ingabo ariwe wandongora. Nta nubwo ankunda, ariko kubera akazi kenshi. Kera abakobwa bagiraga isoni, sha, babika ibanga. Sha, yagukunda nyine, sha, akaripfana pe. Ariko abubu murahura, yagukunda ati: "Uzansure dore ndibana." Ariko abubu murahura, yaba yakwikundiye ati "Uzansure dore ndibana." Ese dukora iki? Ateregura igisore cyiza ntibyangwa nabi. Hari uwigeze ambwira ngo nubwo wantera inda ntibyangwa nabi. Ni mama shenge, ejo bundi rwose nitambukire mpure na ntuza. Aterega n'isake irishyurwa, nkanswe ibogari nkawe. Ati "Nyabona mfasha dufatanye uru rugendo." Ntikarabaye ashwi da. Nzagufasha, bizakunda. Rwose mfasha ubingiremo. Ati "Nzagufasha rwose kandi bizakunda." Bakobwa rero mujye mugira ibanga. Uvuye? Kugira ngo nyine ba bagabo bazabashake, mube ba mutima w'urugo nyine. Uvuye mago? Uvuye he mago? Nari ndyamye. Iyi saha wari uryamye? Izi saha wari ukiryamye? Hagarara urebe mu gicucu. Hagarara urebe mu gicucu cyawe. Maguru we baramubaza avuye he? Asigaye yitwara uko ashaka, ariko nicyo gihe cyo kugira ngo bamugire inama, Atari igicamunsi. kubera ko abatera impungenge, Ariko se mago, kandi ari we bitezeho ko ari we uzasimbura se ku bwami. ko mba mbona utitwara nk'ibindi bikomangoma, uba wibereye mu guhiga? Iyo utari guhiga uba uri iyo mu basirikare. Nkawe iyo urebye ujya ubona uzaba igikomangoma koko ukabishobora? Ariko abasirikare nibo bafatiye runini ubwami kurusha njyewe ubwanjye. None se mago, ubu ngubu urabona uzabishobora, ko nateganyaga ko umwami Ni wa musobanuzi usobanutse, ari wowe wa wundi usobanura bya bindi bisobetse bigasobanuka. Ishema. Wowe ubwami bwa mbere se si Hanyuma tukagira iwacu heza, ariryo shema ryacu. Nzabishobora. Maguru we agiye koga mu rufunzo. Kangiye koga mu rufunzo. Ese ugira ngo ntirangiye?